Ni kositide. Simfite ubwoba bw'ibimbaho, simfite ubwoba bw'abandoga, simfite ubwoba bw'abambuga, nabo bazaruha. Uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana, atuwari inyuma niwe ubyaye arahetse. Imana ikamya akagezi yacukuye akandi, abakobwa bakagutega iminsi urapfa. Humura, ntacyo uzaba, ntabwo bizaba kuko abanzi bawe babishaka, bazaruhira ubusa. Twerekeze ibiganza kuri iyi nda. Abantu turi imbere y'Imana, amen. Uri umushyitsi estigo brasi. Abantu turi imbere y'Imana, Yesu arahari cyangwa ntahari? E distance, Imana iri kumbwira ngo warapfushije. Nta n'iminsi yari yashira dekista egaye. Tugiye kwerekeza ibiganza kuri iyi nda, umwana agiye gutwita azabeho tumubonesha. Umwana azatwita tuzamubone mu izina rya Yesu. Umwanzi yaravuze ngo ntabwo uzaterura, ariko umva ukuntu gitarambwiye. Waje imbere y'Imana uhirukankira, antega n'umutega imbere y'Imana ngo garasi ubwo yerekwa. Se nuko muzamumvuga mwa taze ebre kostita e chantrome. Duhamagaye imbaraga zawe estide frosa again. Ndimo ndafata kunda nkumva iroroshye, ngo n'ibyumweru 2 bishize apfushije, ariko ntabwo ari iya mbere, ni iya kangahe? Ni iya kabiri, bose bapfa. Hano nta kindi kiba cyahatuzanye. Tanga ibiganza byawe hano. Duhamagaye imbaraga z'Imana, duhamagaye imbaraga zikora, duhamagaye imbaraga zinezeza, duhamagaye imbaraga zibesha uyu mujakazi wawe Mana. Duhamagaye imbaraga zo gutwita yarangiza umwana tukamubona mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Umbwiye ko agiye gutwita, umbwiye ko agiye gutwita. Uyu mwana turamubohoza, uyu mwana turamubohoza guhera uyu munota. Satani akorwa n'isoni mu izina rya Yesu. Tuyikomere amashyi. Humura, Imana imbwiye ko inesheje, kandi nawe ujye ugira ibanga watwise. Tugirire umwami wacu ibiganza gutya, carugubwe neza no guhungira imbere y'Imana. Yesu utuye, uzanterete ngeri iwawe, ntabwo njya nsura abantu wapida, uzamfate neza mpagere. Yewe nirinda nagerekaho ibintu mumvuga, najyana n'abasura, noneho mwajya munkubitaho amatafari. Ndengerwa nuko ntabasura. Yewe data we, amen. Ariko hari abo njya nsura ntimumvuge da. Icyo ntakora ni ukurya iwanyu, ariko njya mbasura. Amen.